Uraje nkurwanyeho imyenda sinakubwiye ko imyenda aribwo nari nkiyanga, sinayikuye ku mugozi. Wowe uzajya ushaka kunsebya niba duriye aha ngaha. Ese njyewe ngiye none niba nkuhamagaye nkubwira ngo Mbese wambaza iki wowe? Ubundi ni ukuvuga Ako kumeze. ubundi Ubundi iyo iyo umuntu njyewe. Ariko mbabwire njyewe mbabwire Urandeberera. mbabwire. Yemwe nka kabosi kabosi kabosi. Saga, bimeze bite se? Isawa ni sawa, kabosi. Ni amahoro. Eh. Ndimo kwanika imyenda shahu, dore nari mfuze imvura iragwa. Ariko ndabona imeze nkaho igenda kuma. Ahantu nendaga kujya imeze bite se? Cyane fresh nabi. Ni amahoro se? Ni amahoro kabisa. Ahubwo se nshaka ko ushobora kuwaniza, wenda kuwaniza wakaniza koko. Gutiza iki? Kaba agapira keza, kaba agashati keza. Kuko ugira gute se? Iki cyuma hano, noneho icyuma, igikobwa cyiza cyane. Ndavuga nzamusohokane kandi ntarabona Ndi nanjye. kumusohokana n'ibyare se uzamusohokana? Yewe se numvaga wenda ari nk'ejo, ejo nimugoroba cyangwa nk'ejo mu gatondo. Ejo kuwa kabiri? Ejo kuwa kabiri. Muzasohokera hese none hari umuntu utaranyereka wowe? Ko se wowe ase ubwo ntabwo umuzi mbega harya? Nawe nzi. Baba we. Ninde? Wowe niwe rwose we. Ninde? Ni uw'inazi? Ni uw'inanga akaritsiye gake gake. Yitwa nde se? Ah, ntabwo ndabizi. Ubu nyine rwose numuzi, ariko se ubundi wowe ntabwo umuzi wabo. Mbese ushaka imyenda imeze ite ko nta koti yumvira? Oya, ibyo kote byo ntabwo ibyo si ngombwa. Niyo wanyiza agapira keza cyangwa akanyiza agashati keza, iyo akagasomati. Hera kuri iyi ngiyi noneho. Okay. Hari ikibazo se? Sha, nta kibazo rwose ako ngako. Yari imaze no kuma, nta ribi. Nta kibazo pe. Ubwo nyine watwara iyi. Ewana. Sayingarurira, ariko rero umuntu w'iki gihe umuntu aragutiza. Rega nzagarura rwose pe. Bagira ngo Nawe buriya nshobora kuza nkaganira gutyo, nkaba nakubwiye tuganiriza, ugasanga haje undi muntu wenda arakankanze wenda. Nta wundi muntu ujya untera da, nawe ni ubwa mbere untiye. Saga ubwo. Urakoze rwose. Ngaho genda Ejo ujye nzajya kureba. Kureba icyuma cyanjye kabisa, ewana. Ujye kwiyemera kuri uwo mukobwa Kamwemera wawe. kandi ko ewana ntacyo bitwaye, ahubwo noneho reka nguhe kesi, akira, urakoze cyane, ariko ejo Sawa. noneho Nta ejo ubwo uzantirurire ko Ewana. nanjye ubwo urumva niba Ejo nari ejo mfite nimugoroba nka gahunda. saa moya kabisa. Ejo nka nimugoroba rwose utagera hasi nzamutemeza. Agiye kwiyemera. Tonde mana yanjye. Kambe nteka nanjye ndahari ngo yaragiye dore. Sawa rwose, sawa rwose. Ufite imvura nyinshi cyane kuko ngubu. Ese ubwo ntabwo uri kubona ko imvura yaguye? Njyewe ndi kumwe nawe pe, ndi kumwe nawe, ntabwo nakumva imvura rwose, njyewe rwose njye gukubeshya. Ushaka ibindi, sibyo? Ndabyumva, nta kibazo rwose, ariko ino mvura ntabwo ndi kumva njyewe rwose. Wapi, ngiye kugwa noneho. Chéri, imvura ko iri kugwa ubundi ntabwo tugerayo. Ntabwo si wa mugani koko, iyi mvura koko ije itera we mana yanjye koko. Umva, reka tugende gake tuba tugame hariya hirya gake tubone kugenda, sibyo? Sorry. We aho ngaho noneho njye kugenda noneho ewa ngufite agasurprise kahatari, urumva? Ariko nta ibirenze birimo tu. Umva, nanjye ndabyishimiye. Ntabwo byishimiye se? Aho we urarenze pe, izina ry'Imana, uzi ukuntu ngukunda. Ewa, Ngaho twigende twihute rero dore twigendere imvura hata wa mugani bwa nimba yanahise ese chéri wanjye, ubu ngubu ko imvura ihise ubona ufite imbeho koko. Ese imbeho ntabwo iba kwishoboka chéri? Imbeho si urumva yaba. Rama Saga. Rama boss wanjye, meze bite? Saga, ako umva se. Urambaza iki kandi ko ncaho nigendera njye, urambaza iki? Umva se nkubaze. Oya, ntacyo mbaza. Ko mwana cyangwa Ntacyo mbaza mana, se urambaza iki ubundi wowe guhambaza iki nkawe ra? Njyewe nta kintu nakubaza. Oya, ntago njye ntago ntacyo yambaza njyewe rwose, njyewe ese yambaza iki njyewe? Mbese Yambaza iki? kubera icyo udashaka kugenda nkakubaza? Ase chéri, wowe umwihorere, ntacyo yambaza njyewe, ahubwo twigendere ahubwo. Nese Twigendere. Saga, mbivuge ngwino. Wowe se Ugenda kubwira ngo uze nkubwire. Ntacyo mbaza. Ndagucaho warangiza nta kintu nakubaza. Ntacyo mbaza njye, ntacyo wambaza njye. Saga, mbivuge. Ese ni ibiki uvuga? Uravuga se ibiki? Ni ibiki Uravuga bashaka ibiki kuvuga? Ntabyo mfite byo kuvuga. Ntacyo ubuse uravuga iki ubundi wowe, uravuga ibiki? Ngabivuge noneho. Bivuge, bivuge. Uraje urantiye, ngutije imyenda, urakeye, urarembye, ngo nta kintu twavugana. Ni imyenda. Ariko se umva ngo bw'ikintu kimwe. Sobanura. Umva se. Ese chéri, Ariko ndumva ubundi- ibiki njyewe. Wowe ko numva Njye ngo ngutize imyenda yanjye uke. Imyenda yawe. Nindangiza nkubwire ngo vayo Imyenda yawe. nkubwire. Ubu se wari uzi nani njya kukubwira Akose ibiki? akose kabaho. Nkawe koko kuvuga ngo nguhanize sibyo imyenda yawe winijije. Sibyo wenda bikaba nk'ibanga byagutwara iki? Ibanga jyewe? Ubu uva none ko nambaye Ibanga jyewe? imyenda yawe None none. se yarayigutije koko? Icyiza ni uko ubyemera ko ari iyawe. None se ubu Basi yarayigutije. akose ayinyiza nkanjye. Yabihakanira, eh. Andusha amafaranga njyewe. Nkora aka kimenyetso. Ikimenyetso cy'inkeke. Nyigukuramo birebe. Uraje nkurwanyeho. Imyenda sinakubwiye ko imyenda aribwo nari ntiyange. Sinayikuye ku mugozi. Uzajya ushaka kunsebya niba duri ahangaha Nse ngiye ko none niba nkuhamagaye nkubwira ngo Mbese wambaza iki wowe ubundi ni ukuvuga Ako njyewe ubundi iyo urumva umuntu mbaza njyewe. Ariko njyewe mfite ikibazo. Mbabwire Njyewe ubundi mfite ikibazo. ubundi iyo umuntu sibyo ari busy ntagomba guhamagara urahamagara gute Uri ariko busy. chéri wanjye Uri busy nyine. busy we. Ndi busy rwose byatari. Iyo nagutize iyo myenda wari bube busy. Ibyo se bivuze iki kunyine se? Arasa arabuze wambaye birakureba ubusa. nyine ibyo birakureba. Yikuremo noneho uyi. Ntayo nkuyemo none. Mfite n'ikibazo. Ubundi niba waramutije koko ni ngombwa ngo umusebye unamutangire Se wa kuza ari mugani. kugenda. Ntabwo Wa mugani. ntabwo namubwiye ngo ukunda bivuge. mwana. Njye nanga Yavuze ngo- abatipe Buriya umuntu bameze ukunda nkamwe. gukunda. Sinamubwiye ngo- wankijije sinamubwiye ngo- washaka None se kunsebya wowe. yagutwaye iki? None se Kuba kuki yaraguciyeho ukamusebya mu bantu ngo imyenda yambaye Kandi ukunda chéri wanjye. Cyashoboka ko yayigutiye koko. Icyakwereka aza kuntira uko yari ameze. Ibyo se Azanye ingingo ambwira none ngo ntacyo twavugana. Nyine kuba yaragutiye birumvikana ariko ntabwo ari ngombwa ngo umusebye rwose. Nyine byo wamagana None se ndamusebije? Ubuse wansebya kuko Uramusebeje. ubuse wansebya ngo wanijije. Njyewe namubajije ngo mbivuge. Umva Se bwe yavuze ngo umva itonde ngubwire ikintu kimwe. Urwandiko kuvuga ko wenda wanijije ni uruhe? Ikimeze ko wanije ni ikihe? Ubu se nambaye ipantaro yawe, nambaye ingofero yawe, Chéri nambaye niyo yaba yaragutije Hasi wa mugani- ariko ntabwo ari ngombwa ngo aguteshe umutwe. Ariko ubundi ndarinda Ako se Ako oya. si ibyo mutangiye Ako se- ni ibiki kandi? None se ni ibiki kandi? Ibyo ni ibiki kandi ukora kandi? Ako se Ako none se si ikoti se ikoti njyewe ubu nari ryo washakaga? N'umupira njye Ah, kare. Oya, umva noneho ibyo Aka- ndabihaze. Nta, ibyo ngibyo twigendere chéri, twigendere hano. N'uwo mupira nshaka nawe ibyo navuga njyewe warangiza ukagera aho. Utize umuntu warangiza umubwire ngo Sawa ntacyo reka ndijyane ubwo twakongera tugahura. Twigendere chéri. Ako se ubundi wowe niba Ase chéri, niba mwihorere. niba wanijije ubu se Mana yanjye Mwihorere wese twigendere. ubana. Aho se amafuti y'iki niba nagusabye ubufasha niba ukaba warabumpaye ubu se Oya genda gusa Mana. nawe wifata nabi. Ubwo se twigendere chéri, twigendere rata, twigendere nawe se ubwo se ngutse iki niba ushaka kumuntwara se ubwo uzi ko agukunda reka ntabwo akundira yo urambabaje disi. None se ubwo ukaba unshaka iki none ukaba wanshakaga iki? Imyenda yanjye. Ah, kare Chéri, ntacyo nyine ntacyo bigenda ntacyo mwihorere ariko bigenda. mwihorere. Ese chéri ese koko ngo wararitiye? Nahitiye se ubwo nahitiye ko nyine nako none se ko bimbaye nyine Ese byamfashe. ubundi urinda utira ikoti ngo uze ngo tugendane kubera iki? Ese nanjye ko mba nagoye icyubahiro nkuvuga ati nyine ngo defande nanjye. Wapi uko wakambara uko ariko kose njye nkukundira uko uri. Ayiwe sha ndumva ari byiza cyane pe nukuri kw'Imana rwose niba ariko bimeze noneho Ntuzongere nzagerageza noneho. Urabona ukuntu bagusebeje? Bansebeje pe rwose bansebeje. Ntuzongere. Rwose ujye wambara uko uri ntacyo njye nzabigukundira. Yego hato chéri. Aho niho rwose aho niho pe murakoze kandi kuba rwose umbwiye ko uko nakambara kose wowe wumva ko nta kibazo ewana uri umuntu wanjye ubwo nabyemeye. Ngo dukomeze tugende. Tugende rata chou.